Okay, reka tuganire ku moko 10 y'ubusambanyi. Amoko 10. Ubwoko bwa mbere ni ubusambanyi bw'amahirwe. Ubusambanyi bw'amahirwe ni bwa bundi utigeze uteganya: wagiye mu kabari, uranywa, urasinda, wanyoye ibiyobyabwenge, wasohotse n'inshuti zawe, wajya kubona ukabona umuntu araje, pa, muraryamanye. Ubwoko bwa kabiri ni ubusambanyi bwo kwihorera. Ukavuga uti: "Umugore wanjye yanciye inyuma, umugabo wanjye yanciye inyuma," ati: "Nanjye reka nze mwishyure," ukamwishyura. Ubwoko bwa gatatu ni ubusambanyi mbona nkubone. Ubusambanyi mbona nkubone ni hahandi nyine uvuga uti hari undi muntu ukunda, cyangwa se utagikunda uwo mwashakanye, ukagera gutya ukamuca inyuma. Ubwo ni ubwoko bwa gatatu. Ubwoko bwa kane, ubusambanyi bwa online, usambanira online, ukicara ugatekereza, ugatangira kwandikira undi muntu amagambo atajyanye, ni ukuvuga ngo online no kohereza amafoto n'amashusho by'ubusambanyi, ubwo nabwo ni ubusambanyi. Ubwoko bwa gatanu, ubusambanyi buri serial. Serial ni kwa kundi uba uri umuntu ufite akageso ko gusambana kakunaniye, kandi utajya usambana n'umuntu umwe: ejo ugahindura, ejo bundi ugahindura, ejo ugahindura, n'ejo bundi ugahindura. Ubwo ngubwo buri serial. Ubundi ni ubusambanyi bw'ubwumvikane. Ubusambanyi bw'ubwumvikane ni hahandi umugore n'umugabo bagira gutya bakavuga bati: "Urabona gutya na gutya," umwe ashobora guca inyuma, bakabyumvikanaho, nta kibazo. Bikunze kuba ku bantu batabyara cyangwa se batarabona umwana, mu gihe bamaze kumva ko igihe wenda cyabarenganye. Mbose ngira ngo ngire uwo nkomeretsa mu bantu badafite urubyaro. Murabizi ko Imana ishobora byose, ariko bikunze kubaho ti uzagenda umushake kwa kanaka, uzagenda ubikore kwa kanaka. Ubundi bwoko ni ubusambanyi bwishyuwe. Ubusambanyi bwishyuwe, ubusambanyi bwishyuwe murabuzi, nicyo mwita uburaya cyangwa se ubupfubuzi. Umuntu akabikora nk'akazi, akajya asambana, barangiza bakamwishyura. Icyo nacyo, ubwo nabwo ni ubundi bwoko bw'ubusambanyi. Ubundi bwoko rero ni ubusambanyi bwo mu bitekerezo. Ubusambanyi bwo mu bitekerezo buri muri Matayo 5:28, aho batubwira ngo n'urebye umugore akumva aramurarikiye aba yamaze gusambana nawe. Ubwo ni ubusambanyi bwo mu bitekerezo. Ubundi busambanyi rero ni ubusambanyi bw'ibanga, bwo kumena ibanga. Ubusambanyi bwo kumena ibanga, ku muntu mwashakanye, kuba kugenda ukabwira undi muntu iby'amarangamutima yawe: "Urabona umugabo wanjye ateye gutya, agera gutya, umugore wanjye ateye gutya, ntajya agera gutya." Uko ugenda umumenera ibanga, uko ugenda umusukaho ayo marangamutima, nabyo bifatwa nk'ubusambanyi. Yego, uba uri kumuca inyuma. Ubusambanyi rero bwa nyuma, bwa nimero ya 10, mu butubwire kandi mwandike muri comment kugira ngo tubashe gusengerana, turebe bitewe n'intege nke buri muntu agenda agira. Mugire ibihe byiza.